nimba twahageze dusome. Aravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Amen. Ndagira ngo tunasome muri Bibiliya ijambo ry'Imana, nimba ari wayigira ari uyifite. Reka tuvuge uko havuga, ariko abaye ufite Bibiliya byaba byiza, ariko uko havuga aravuga ngo kwizera Imana ni ukwemera ko umaze guhabwa ibyo wiringiye kuzaba, ibyo wiringiye kuzabona, kandi ni ukumenya udashidikanya ko ibyo utareba biriho. Umurongo wa 2 ukavuga ngo uko kwizera niko kwatumye abakera bashimwa n'Imana. Mwakira ijambo ry'Imana. Reka shima Imana impaye uyu mwanya mwiza wo kubana namwe. Hari igihe umuntu akumbura abantu akabyifuza, ariko iyo bibonetse tubishimira mu Imana, mumfashe tuyicyubahiro. Ndagira ngo nshimire abayobozi, Imana ibahe imigisha rwose kumbonera uyu mwanya, kaza nkongera nkababonaho. Beteri nibwiye ko duherukana igihe kirahanyuze, ariko Imana impaye kuhagera, mumfashe tuyikomera amashi. Abayobozi Imana ibampera umugisha rwose, mwakoze. Ubundi ndashima Imana mu bindi bintu bibiri. Nabashimira cyane, nakoze ubukwe kuno kwezi kwa 2 kurangiye, nshingira umwana, ndabatumira muranitaba, mumba hafi, twabanye na benshi muri mwebwe. Hari n'abatabonetse ariko bagerageje kugira inkunga yabo batugezaho. Burya ni ukuri imirimo mukora Imana izibahera imigisha, kandi twarabashimiye cyane abo twashoboye kubana n'abashoboye kutugezaho ubutumwa bwabo. Ndarashima Imana ko yakomeje kubarindira aha hantu. Hari henshi batagiterana, barafunze, ariko kuba mwe muri hano, kandi nkanayishimira ariko yabaguriye iki imbago. Ariko iyi Imana twayikomera amashi tukayinezerererwa, kandi cyubahiro bikaba icy'Imana. Amen. Ayo mashimwe yari mu mutima wanje, narayifuje kuyashima, ariko byari ngombwa ko tuyashima uyu munsi. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana ryo kwizera. Nabonye nimba ari ubukonje bwabaye hanze, nimba ari ikibazo cyabaye, abaririmbyi baririmbye ntiwigeze ubona ko yaririmbaga neza ukabona ntacyo bisa nibabwiye, indi kajyaho ukabona reka data, ukabona ibintu byose muritonze cyane, ariko mwamfanye tukajyana. Abatanzi nitwa Mvunabagabo Jacques, ndibwira ko abenshi hano mwe muranzi. Yego, turaganira kwizera, ariko cyane sininjira mu kwizera, ndavuga inkingi enye zishigikira kwizera k'umukristo. Tuvuge ngo amen. Nabari hepfo hariya muranumva, tuvuge ngo amen. Tujyane tunezerewe, nitunezererwa Imana biremera. Imana ni nziza, Imana ni nziza cyane. Yo Imana ni nziza, Imana ni nziza cyane yo. Yo Imana ni nziza, Imana ni nziza cyane. Amen. Uru rwandiko twasomye rw'Abaheburayo nirwo rwandiko cyane ruvuga Kristo neza.
uzasoma izi nzandiko zose, ariko ruvuga Kristo rumuhereye kera mu isezerano rya kera, rukamuzana rukamwerekana wese cyane, rukavuga ko Kristo aruta byose kandi ahebuje byose. Ruvugizwe n'ibice bisa nkaho ari bibiri gusa. Iyo usomye igice cya mbere kugeza ku cya 10 hazavuga ingene Kristo ahebuje, ariko twavuze ngo amen. Kristo uburyo akomeye cyangwa se uburyo ahebuje byose, uburyo aruta byose, nicyo cyane rushingiraho kuvuga Kristo neza. Igice cya 10 were ku wa 19 kugeza ku cya 13 gisoza hariya harimo impanuro z'abakristo, ari nazo tuvuye gusoma ku gice cya 11 kagira ngo ari zo tuganiraho gatoya. Iyo ugiye mu gice cya mbere usanga urwandiko rugenda rubivuga, uravuga ngo Kristo aruta abamarayika, Kristo aruta Mose na Baroni, aruta abatambyi, akaruta n'ibitambo. Kristo arahambaye, tumuha icyubahiro, aragikwiriye. Kristo aruta byose. Iyo ugiye mu gice gikurikiye twasomyeho kuri izi mpuguro z'abakristo, yavuze uko dukwiriye gukomeza kwizera kwacu tudafite imitima iturega. Kwizera udukomerereho nuko ugomba kuba muri wowe ufite umutima utakurega. Tukiri aho gusa tutarinjira mu ijambo twasomye, ngaho baza umutima wawe, kangu umwanya muto, ngaho baza umutima wawe, waze gusaba umutima wanje urandega iki? Amen. Baza umutima wawe, muri uyu mwaka wose urawurangije, ugiye kwinjira mu wundi, nushaka kubaza uwo mutima, mwese wa mutima we hari icyo ushinja imbere y'Imana, icyampa umutima ukagusubiza, kuko buriya imitima yacu itubwiza ukuri, kandi ukuri kuri muri wowe, urakuzi wowe wenyine, kuko umutima wawe uraguhamiriza ukakubwira ngo kwizera kwawe kurakwiriye, cyangwa kubwira ati kwizera kwawe gufite ibizinga ntaho kurimo kukujyana. Ibyo imitima yacu irabihamya ikabikubwira neza. Kugira imitima itaducira iki urubanza. Akomeza kubahugura babwira ngo tugomba kugira kwizera gufite ibyiringiro bihamya yuko iyasezeranije izagira gute, izasohoza. Bwira mwene so ngo isezeranye irasohoza. Ibyo byiringiro bikaba muri twebwe, tukamenya yuko Imana dukorera ni Imana iriho, ni Imana ikora, ni Imana ivuga bikaba, kandi yategeka bikagira gute, bigakomera. Ni Imana yo kwizerwa, ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana yo guhabwa iki, icyubahiro, ni Imana yo gukomerwa amashyi ikavugirizwa n'impundu. Twizere ko yavuze izasohoza, yasezeranije izasohoza. Yesu azamuka mu ijuru, yabwiye bakimureba abamarayika baraje barababwira ngo kuriya mubonye agiye niko azagira gute, niko azagaruka. Tumenye yuko yasezeranije igomba kuzagira gute, gusohoza ibyo yadusezeranije. Tugomba guhagarara mu kwizera gufite ubushizi bw'amanga, mu yandi magambo kudafite ubwoba bw'ibiriho, kudafite ubwoba bw'ibizaza, kudafite ubwoba bw'ibihe. Kwizera guhagaze neza, umukristo ahagarara akavuga ngo ndakomeje urugendo, mu biriho byose ndakomeje,
mu bizaza ndakomeje, mu bicantege ndakomeye. Tuvuga ngo amena. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Tunezererwa ijambo ry'Imana, twumve ko dufite Imana. Kristo ushobora byose. Reka nihute kuko amasaha iyo buri abayiruka, dufite n'igaburo ryera. Mvuga ngo dukwiriye gukomeza kwizera kwacu, kuko niko gutuma tunesha. Ico nicyo yabahuguyeho. Reka ninjire muri izi nkingi enye twavuze zishigikira kwizera k'umukristo. Iya mbere ni ijambo ry'Imana. Iya mbere ni iki? Ni ijambo ry'Imana. Inkingi zikomeye zishigikira kwizera kwacu, iya mbere ni ijambo ry'Imana. Reka nsaba umuntu uza kwihuta aze kudusomera Abaheburayo 4:12 ageze ku 13. Nari mvuze ngo iya mbere ni ijambo ry'Imana. Inkingi ya kabiri n'amasengesho, n'ugusenga. Inkingi ya kabiri ni ugusenga. Inkingi ya gatatu ni ugukora imirimo yo gukiranuka, ndazivugaho nihuse. Inkingi ya kane ni igaburo ryera. Bambwiye ko mufite igaburo ryera uyu munsi. Niyo nkingi ya kane mvugaho nsoza. Inkingi ya kane ni igaburo ryera. Mwazanditse hariya neza? Yego, muzishireho rwose tuziganireho muzibona hariya. Nari mvuze inkingi ya mbere ni ijambo ry'Imana. Inkingi ya kabiri ni ugusenga cyangwa se amasengesho. Inkingi ya gatatu ni imirimo yo gukiranuka. Inkingi ya kane ni igaburo ryera. Nashaka ngo tuganire kuri izo nkingi zishigikira umukristo kwizera kwe kukagenda gukomeye. Twavuze ngo dusoma Abaheburayo 4:12 tugeze ku 13. Hari uhageze ngo hasome? Yego, hadusomere. Nimba mikrofone yindi bayiguha cyangwa urangurura ijwi, kandi nimba bitagerayo je naguma ngene mpavuga gusa ndasoma muri Bibiliya. Yego. Kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga, kandi rikagira ubugi buruta ubw'iki? Ubw'inkota zose. Yego. Rigahinguranya ndetse kugeza ubwo, ntabwo biba byoroshe rero, rigabanya ubugingo n'iki? N'umwuka. Yego. Reka nkubwire akiri naho, ijambo ry'Imana iyo rimanutse kuri wewe riragutagaranya, wakanga kwemera, ariko iryo riba ryagushize hanze, ntaco risiga. Iyo rimanutse ririnjira n'inkota, rikebera mugi yombi, rirakora. Ijambo ry'Imana ni rizima, ubuzima bwuzuye muri ryo. Iyo uryakiriye uhinduka muzima. Mumera Imana icyubahiro abazima baraho. Ijambo ry'Imana ryibitsemo ubuzima ryonyine, kandi muri ubwo buzima bwaryo rifite imbaraga zikora, rirahinguranya. Vuga ngo amena. Rirakora, rikagabanya, rikakubwira, ntaho risiga. Komeza. Wa mutima twavuze. Kandi iby'umutima urangukira kugira gute? Kugenzura iby'umutima ugira gute? Wibwira. Bibiliya iravanga umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana, kandi ntiwizera gukira. Ariko ijambo ry'Imana rirawugenzura, rikamenya ibyo wibwira, rikamenya ibyo utekereza wowe, kubera ko ritubereyeho iki. Reka nikomereze mpanye mvuga gutya. Kubera iki? Cyangwa se turasabwa iki kugira ngo iri jambo ry'Imana turigenderemo? Birasaba kuribika mu mitima yacu. Iyo usomye Zaburi
y'111 umurongo nako 119 umurongo wa 11 haravuga ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanje kugira ngo ntagira gute ntagucumuraho. Nimba ukeneye kugira ngo utazacumura ku Mana, utazagirana urubanza n'Imana, nukuba ufite ijambo ry'Imana. Hehe, ese murarisoma? Abafite za Bibiliya ni muzizamure turebe. Mwarimbye muzamure za Bibiliya, apana za telefone. Muzamure za Bibiliya. Ni muzizamure. Muzamure za Bibiliya zanyu. Buriya utanayitunze wayisoma, wamenya kuribika muri wewe. Ijambo ry'Imana ryibitse mu buzima. Kandi hari icyo dusabwa muri Zaburi 119 umurongo wa 11 haravuga ngo nukuribika mu mutima. Haravuga ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagira gute ntagucumuraho. Ego, burya niko bimeze. Kubera iki? Umurongo wa 105 haravuga ngo kuko ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanje. Reka ngubwire, waryibitseho rikubera itabaza. Ntabwo ugenda mu mwijima, ntabwo ugenda utabona, ntabwo uyoba inzira kuko rirakuyobora. Nitabaza ry'ibirenge byanje. Ko munsize, mbonye munsize mugiye kandi nitabaza ry'ibirenge byanje, n'umucyo umurikira inzira. Umuntu yahita yibaza, burya inzira zanjye zigendera habona, inzira zanjye zigendera mu mucyo. Nitabaza rimurikira ibirenge bya. Inzira ija mu ijuru ni inzira igororotse, itunganye rwose, ifite itabaza rigira gute riyimurikira. Ni ijambo ry'iki ry'Imana, ni umucyo umurikira inzira zanjye. Se mwari muzi ko byari bikomeye iyo ugenda mu mwijima urasitara? Kangubwire, nubona ugenda ufafana, ugenda ugwagwana, ukirisa bwarakunaniye, uzumenya ngo ntaco wibitseho. Ngabaza umutima wawe ngo se ryari icyo nibitseho, kandi umutima wawe kubera iki igisubizo cy'ikibazo cyawe. Kuko iyo dufite icyo twibitseho, ijambo ry'Imana riratuyobora, ritubera itabaza, ritubera urumuri, ritubera umucyo, ritubera irimurikira inzira zacu. Inzira zacu zigenda ziboneye, tukagenda twese twishimira Imana, turi abana b'iki b'Imana. Sarya bambwiye ngo isaha rya zingana gute? Zandangira nyereka niruke. Amen. Ingingi ya kabiri ni ugusenga. Siko twavuze. Ubusesi ngiye nasoma ndabiretse kuko mbonye iminota bambwiye ishize ntaratangira. Abakunda gusenga muri aho, mwari muzi ko gusenga ari imbaraga? Mwari muzi ko gusenga guhindura amateka y'ubuzima bw'umuntu? Mwari muzi iyo dusenga by'ukuri bitari mu buryarya, Imana iraza kandi igakora, igahindura amateka? Hariya mu Ngoma igice cya 4 ingoma za mbere umurongo uhereye ku murongo wa 10 gakomeza aho ngaho, harimo inkuru z'umugabo bita Yabesi. Bita nde? Mureke tujyane tuvuge ngo amen. Ariko imbeho yababayemo yabaye iturutse hehe? Mureke twishimira Imana ku munsi wo gushima Imana. Reka ngubwire, nugera mu nzu y'Imana uzunezerwa gusa. Babwiriza batabwiriza, baba baririmbye baba bataririmbye, uzunezerwa ko abaye mu nzu y'iki y'Imana. Dawidi yaza ngo narishimye bakivuga. Beze Imana icubahiro, abaje mu nzu y'Imana tunezererwa iki Imana. Yabesi
iryo zina ryonyine rirasobanura ngo iki? Agahinda. Ni gahinda. Nyina yamubyaye yifitiye iki? Agahinda. Aragenda aba mu buzima bugoranye, ariko akamenya yuko mu gusenga harimo imbaraga z'iki? Z'Imana. Asenga isengesho rifite intego. Nkubwire, mwe kuzamureka gusenga intego, muzamusenga isengesho rifite intego, rifite impamvu yaryo nziza. Avuga amagambo ameze gutya, arimo asenga, aravuga ngo icyamba ukamba iki? Mwarisomye nimba mudahe muryibuka. Bibiliya iravuga ngo yaravuze ngo icyamba ukamba umugisha rwose. Dushireho nako, icyamba ukamba umugisha rwose. Icya kabiri yavuze, aravuga ngo ukagura imbago zanje. Icya gatatu avuga gute? Ukuboko, yego, kwawe kukabana nanjye. Icya kane aravuga ngo ukandinda ibyago ntibigire gute? Ndeke turisenge gato tuvuga gutya. Buriya mwari muzi ko umuntu usenga neza ahamanya n'Imana, Imana igahita yumva kandi igatangira gukora. Nkubwire muri uyu munsi ugira umugisha wo guhagarara mu kwizera kwawe gushingiye ku ijambo ry'Imana, gushingiye mu gusenga. Numara ubwira Imana ngo wa Mana we, icyamba ntabwo ategetse Imana, yagize icyifuzo. Tuvuge ngo amen. Aravuga ngo icyamba, amen, icyamba ukamba umugisha rwose. Uyu mugabo naramukunze, njyewe nasoma inkuru ze nkuma naramukunda cyane. Burya iyo tugiye gusengera ibyifuzo mu kanya baratubwiye ngo ngaho mwarimu nasengera ibyifuzo, bamwe bakubise amafaranga, abandi naso by'abana bagiye kuzafungura ejo bundi barakubitagura. Umuntu agenda atondagura ibimurunze hejuru byose, agenda ashira hari ako kajagari Imana ntigakunda. Siko murankurikira? Tuvuge ngo amen. Ako kajagari k'ibyo byifuzo bifungiye mu cyifuzo kimwe. Yabesi yaravuze ngo icyampa ukamba iki? Umugisha. Iyo umugisha waje, ibibazo byose bigira gute? Birakemuka. Aravuga ngo icyampa ukamba umugisha. Arakomeza aravuga ngo kandi ukagura imbago. Kanisubire ugatuti abapantekote batavuga ngo nishe amategeko. Uriya rero mu bizi byivuga butumwa kumanuka yari ngo ntibabyemeye n'ukudushirira haka ntitwishaganye. Ariko nje nkunda kuvuga nigendera kuko numva bimfashije. Tuvuge ngo Mungu ni yule. Tuvuge ngo amen. Mwimere icyubahiro. Haleluya. Ukagura imbago. Reka nkwereke, zamuka mu kwizera wagura imbago. Ngaho tugende. Ukagura imbago. Abanyarwanda abana b'iki gihe bazi imbago, tibagira ngo ni ya yindi bajyana babana n'ubumuga. Imbago murazizi mwa basore mwe? Nta musore umwe wambwira imbago icyo ari cyo. Kwagura imbago ze shaka kuvuga iki? Yego. Nimbibi. Umva, iwe ntabwo ari n'imirima yavugaga. Yavugaga kumwagura mu buryo bw'ubuzima busanzwe no kumwagura mu buryo bw'umwuka, agahinduka ukomeye. Mumbire Imana icyubahiro. Icyampa ukamenya gusenga, ukavuga ati Mana mpumugisha, Mana nagura. Imana ndayikunda, ni nziza. Ukagura imbago zanjye rwose. Aravuga ngo ukuboko kwawe kukabana. Muzi icyo yarashatse kuvuga? Kubana n'ukuboko kw'Imana.
kubana n'umunyembaraga, kubana n'uburinzi. Hano mu Rwanda bati tuba dufite ikirere ngo kigize gute, gikinze, gifunze, uburinzi muri tekinoloji z'iki gihe, ariko barinzwe n'ukuboko kw'imbaraga z'Imana. Haleluya! Ukuboko kwawe kukaba kuri hejuru yacu, kukaba kuri mu miryango yacu, kukarinda ibyacu, kukarinda abacu, kukaturinda umwanzi, kugira ngo atabona imbaraga zo kugera mu mitima yacu. Ariko bazi gusenga. Haleluya! Ukuboko kwa kukabana nanjye. Aje gusoza isengesho rye aravuga ngo ukandinda ibyago ngo ntibikagire gute. Ariko Mana yaje, Manase yafushije se ni umusaza, ariko dore yananiwe kuza guterana. Nimugoroba ningera ndamubaza, agahinda kakubujije kuja ku rusengero nakahe? Kamuzehe wawe imyaka 110 twagaza dusukeramo tugasenga gusa nanirwa kwishaganya. Uyu musaza yagiye Mana tumusengere yigendere, niko gatumubwira. Ariko gutandukana buriya mu bintu bikomeye, ntabwo yabona imbaraga zimuzana kuko ari ku kiriyo cyande cyase. Ariko muzi ukuntu ibyago bibabaza, ngaho noneho uzafusha umuntu ukiri muto w'ingirakamaro. Nje naramufushije imfura yanje arangije kaminuza, birampungabanya namaze amezi ngenda n'umuhanda nkabona simpaye mbona, kandi uko ni ukuri. Ariko ndatekereza uko mvuga ngo tuzahurira mu bwami bw'Imana. Yarampamagaye hari ku cyumweru nkano najya kunsezera, yari hari Igisenyi, barabati mu muhamagare yihute. Ndagenda ngeze ku bitaro arambwira ati nguhamagaye ngo wihute ngusezere papa. None se kurajya hehe? Ndagiye guhuramwe ibi bibombone. Ujye hehe wakwihanganye ko ndashaka kugenda? Atoya ahita ahamagara nyina ngo mama, ati ndagiye. Nagiye kumwitsa hasi, nari twari twicaranye, arambwira ati ndyamisha nje kumwitsa hasi kera. Muzi ukuntu ibyago birababaza. Ariko yabese aje gusenga arangwa icyambuka mu mugisha, ukagura imbago zanje, ukuboko kwawe kukabana nanjye, kandi ukaninda ibyago ngo bitagira gute, bitambabaza, bikangura ku murongo. Mu yandi magambo, ibyago biraza bikagutesha icyerekezo, ariko ngo Imana igira gute, iramwumva. Tuvuge ngo amena. Ibyo yasabye byose Imana igira gute, irabimukorera. Bivuga ngo iyo dusenga tuba turi bugufi n'Imana, ubuzima bwacu burahinduka, amateka yacu agahinduka, ukuboko kw'Imana kukabana natwe, tukarindirwa mu mbaraga z'Imana, ikaturinda mu buryo bw'imibiri, ikaturinda no mu buryo bw'umwuka. Mwayikomeye amashyi ariko niba munezererewe ijambo ry'Imana. Amen. Karihuti. Inkingi nari gatatu ni imirimo yo gukiranuka. Nari gusoma isaha zashiranye. Haravuga ngo tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama bugize gute, busoye. Aho bintu byahishuriwe Yohana 19:7 n'uwa8. None akavuga ngo kandi umugeni we ariteguye, kandi uwo mugeni witeguye ahawe kwambara. Ahawe kwambara iki? Umwambaro wera. Kandi uwo mwambaro ni imirimo yo gukiranuka yabera. Uwo mwambaro ni imirimo. Nkunda kuvuga cyane umutima w'umuntu ni uba imbere y'umuntu. Burya ibyo ukora byose, nimba umwambaro wawe wera, urera birazwi. Kandi nimba wanduye, urananduye nubwo wicaye ahangaha. Umutima wawe urakuzi neza kandi urabigushinja ukabikurega. Ahawe kwambara umwambaro wo gukiranuka
wabera. Uwo mwambaro ni imirimo. Imirimo tuyimenya gute? Muzabamenyera ku mbuto. Mu Bagalatiya akabivuga neza. Izo mbuto ni izihe? Imbuto z'umwuka ni izihe? Iya mbere urukundo, iya kabiri ibyishimo. Mwe kubishyira kure kuko nabone umunsi iya kabiri ni ibyishimo. Burya utishimye nta mbuto y'umwuka ibirimo. Nubwo waburaye, nubwo waje wahuye n'ibibazo, ijambo ry'Imana rivuga ngo twishime iteka. Mwagize ibyishimo na mwakwishimye tukabibona, mwavuze ngo amen. Imirimo n'imbuto z'abera. Harimo ya mbere baravuze ngo ni urukundo, ibyishimo, n'iki kindi amahoro. Ngaya mahoro ni amahoro meza atangwa na Yesu. No kuririmba byanze. Yo ngaya mahoro ni amahoro meza atangwa na Yesu we. Ese urukundo uracyarugira? Uracyishimira Imana? Mu mutima wawe amahoro arimo? Ntabwo wabaye gahinda uje gusaba Imana ivugurure? Yego. Nanemze ngo ni amahoro, ni ukwihangana. Kumwe wari uvuze kwihangana. Bibiliya ivuga ngo hahirwa n'uwihanganira ibigira gute? Ibimugerageza. Yakobo niko yabivuze. Ni ukugira neza, ni ingeso nziza, ni ugukiranuka. Biragarutse kwa gukiranuka twavuze hejuru, mu byo tuvuga no mu byo tugira gute, no mu byo dukora, tugakiranukira iki? Imana. Twagwa neza tukirinda. Biravuga ngo bimeze gutyo, bimeze gutyo, nta mategeko abihana. Nta mategeko abihana. Reka nsoze, amasaha yarancitse. Naringize ngo ninjire mu isomo rimwe riri muri Matayo, ariko nta mwanya. Reka dukomeze ku nkingi ya 4. Ndeke kwica amasaha cyane, nkunda gahunda nuko mbona ziriko zinirukaho cyane. Ariko uzuko natangiye iminota yanyu mwayiriye mwenyine. Natangiye mwari iminota 10, none niyo mpaye ndwana nayo. Ndayishura. Nakondeba ku isaha no kuko ugomba gutangira saa 4 n'igice, saa 5:15 gasoza. Natangiye saa 4:40. Ubwo siniyishura? Muranemera kwiyishura? Ndiyishura. Bashumba banje ndiyishura. Ndiyishura rwose. Ubwo bimwe yagiye mu makorasi, indi genda he, nimara n'inju yihomberamo se? Ntabwo nihomberamo, ndiyishura. Ngifite mikrofone hano ngiye kwiyishura. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Haleluya. Reka niyishure mvuga ngo inkingi ya 4 ni igaburo ryera. Abaza begera igaburo ryera hano barahari? Nimuzamura amaboko turebe abegera igaburo ryera. Muri nabenshi da, muri benshi rwose. Imana bampere imigisha. Inkingi irakomeye rero. Iyo ntabwo yoroshe kuko ufite izindi nkingi zishingiyeho. Gukomera kwayo rero iterwa n'iki? Muri urugendo rwo kwizera hari ibyidufashamo, tuyifitemo inyungu muri iyi nkingi. Abatizera bakagiramo igihombo. Reka mbabwire inyungu dufite muri iyi nkingi. Bibiliya iravuga iyo twegera igaburo ryera, Bibiliya iravuga ngo utegera igaburo ryera nta sano afitanye na Kristo. Kumbe ni ingaruka. Umuntu utegera igaburo ryera nta sano afitanye n'Imana. Mu yandi magambo, ntafitanye isano na Kristo.
cyo ni kimwe kiri mu kibazo, niyo mpamvu ikomeye. Kandi nzi neza uko nitujya gutanga amena, n'abamaze imyaka barabatijwe n'abagize gute kubera imitima ibarega barahita biruka. Ariko aho kwiruka tugiye kugera mwanya wo gusenga, ubwira Imana ngo Mana mbabarira, kuko Imana iyo niki ni inyembabazi, nta sano bafitanye n'Imana, kuko igaburo ryera ririmo ibintu bigera kuri 4 bitwibutsa. Icya mbere, twibuka imibabaro ya Kristo. Iyo twegera igaburo ryera turimo twibuka imirimo, tukibuka icyazanye Yesu. Ejo bundi mwari muri Noheli mwaye muvuga icyatumye Yesu aza kuvukira mu isi. Nge narikoreye mu Ruhangiro ku cyumweru, nari Gisenyi, banampaye ntasho ntajya kwisubira nayo, muzakire mu izina rya Yesu. Iyo twegera igaburo ryera tuba turimo twibuka impamvu Yesu yaje kuri iyi si, impamvu Yesu yemeye kwambara umubiri akavuka akababazwa kugira ngo njyewe Jacques w'igikara nk'iki ngiki mbeho, kugira mwene so ngo mbeho. Yego, iyo mvuga Jacques nawe uzuvuga wewe, utekereze ku buzima bwawe. Yesu yarabikoze kugira ngo tuzaduhora twibuka agaciro ke kumanuka kuri iyi si, kugira ngo natwe tubeho. Ubu niho nabaye umwana w'Imana, nari uwo gupfa nziza ibicumuro n'ibyaha byanje, twarabo gucirwaho iteka, ariko Yesu arabikora. Ibyo yakoze rero ngomba guhora ngira gute mbyibuka. Icya kabiri gituma tugomba kwegera igaburo ryera, tuba turimo dutangaza. Na Bibiliya irabivuga, wa mbere rw'Abikorinto 11:16, tuba turimo dukora amatangazo tukavuga ngo Yesu yarapfuye. Ese murahari? Abafasha gutangaza bari he? Bazamura ukuboko turebe. Tuba turimo tuvuga ngo Yesu yagize gute? Tuba turimo dutangaza urupfu rwa Yesu, turimo twamamaza tukavuga ngo uru ni urwibutso rw'umubiri wa Yesu wababajwe, uru ni urwibutso rw'amaraso ya Yesu yamenetse. Tukaba turimo turatangariza babandi bose bemeye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, bakomeza kwibuka bavuga ngo Yesu yarababajwe kubera twebwe. Ubundi kandi tuba turimo tubwira ngo tubwire babandi bose bazabiruka bataha, tubabwire ngo dusigaye mu mwiherero w'abana b'Imana. Abakunda kuba muri uwo mwiherero tuzamura icyubahiro cy'Imana, tukababwira ati ko turibuka imirimo Kristo yakoze, ko turatangaza urupfu rwiwe. Niyo mpamvu dusigaye mu mwiherero wihariye w'abana b'Imana. Nashaka kukundisha uyu munsi wemere kwegera igaburo ry'Uwiteka, kuko harimo imbaraga zitwibutsa. Icya gatatu, tuba turimo tuvuga ngo hari igitambo cyabonetse. Tuzamura ukuboko tuvuge kukomera kw'Imana. Hari igitambo cyagize gute? Cyabonetse. Iyo winjiye mu Balewi mu Isezerano rya Kera, usanga harimo ibitambo by'uburyo butandukanye. Nagiye mbisoma numva nanatangaye, navuga imirimo ya Kristo irakomeye. Habagamo ibitambo byoswa, bakazana ikimasa ukagitanga, bakacitaho ni igitambo cyoswa kugira gusa ngo wemerwe. Ugire gute? Hari ubwaragiye hariya bamwatse igitambo cyo kwemerwa, Kristo yaragitanze rero. Kwari ukugira ngo wemerwe, bagatanga igitambo bakacyosa kugira gusa ngo wemerwe kuba umwe mu bana b'Imana. Ariko twebwe turi abana b'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uko tuzamera ntikurerekanwa, ariko Kristo niyerekanwa tuzasa nawe kandi tuzamureba uko ari. Kuvuga ngo ufite ibyo byiringiro yiboneze kuko nawe agira gute? Abone.
hari ikindi gitambo nabonye kiri hariya muri kiriya gitabo cy'Abalewi cya 2 kiravuga ngo ni ituro ry'ifu. Batangaga iryo turo ku rwibutso gusa, kwibutsa gusa yuko kiriho. Waje kwibutsa yuko kiriho. Nabigereranije na buri na gitifi we buri yarabizi hariya umuntu buriya ugeze mu zabukuru azaja gusaba igipapuro yuko ariho, kandi ukagenda ukajya ku murenge ngo naje gusaba igipapuro yuko ngize gute ndiho, kandi ukarusaba ugize gute. Nabimenyeje bundi nanjye sinari mbizi. Barambwira ngo banzu dekarare yuko uriho, kandi murimo mumbona. Biranyobera. Baraba kugira ngo ukomeze ubone nayo mafaranga yake sociale, nuko ugomba gutangaza yuko uriho, bakaza bakaguha igipapuro bakavangura uriho, kandi baye bagira gute bakubona. Ntabyo narinzi, nabimenyeje bundi bingezeho, inja kwidekarara ngo ndiho. Ayo none asome Bibiliya sanga naho hari amaturo batangaga, umuntu akaja kuvuga ngo ndacyariho wamana we, ariyo yakuremye iziri minsi yawe, ariko ukaja kuvuga imbere yayo ngo ndacyariho, bikafita bituro. Ariko ibyo byose mumbere Yesu cyubahiro. Yesu araza aravuga ngo nije gitambo njenyine kigomba gukura ibindi bitambo byose. Ubu turahari Yesu arabizi. Turabana b'Imana arabizi, ijuru rirabizi uko turi hano. Igitambo cyagize gute cyarabonetse, gitangaza yuko natwe turiho. Reka nsoze. Harimo inyungu rero iyo uhagaze kuri izi nkingi uko arenye. Iya mbere, iyo wamaze neza guhagarara muri izi nkingi zo kwizera, uwamaze kugeramo neza agenda abohotse muri we. Harimo itangazo ryo kubohoka, ukaza ugenda wumva uko huru urabohotse. Cya kabiri, ukira imvune zo mu mitima. Kangubwire ngo iyo uhagaze kuri izi nkingi uko arenye, imvune zo mu mitima zivamo. Za intimba. Muzi intimba icyo ari cyo? Murayizi neza? Intimba ni igisebe kiba cyarafungiyemo gutyo, kikagiramo inkovu y'indani, ku buryo bagira cyakaba cyatonekaye iteka ryose. Ariko iyo twamaze neza guhagarara muri izi nkingi uko arenye mu ijambo ry'Imana, tugasenga, tuvuga ngo amen, tugahagarara neza, tukakora imirimo yo gukiranuka, tukaba abagabo bahamya Kristo neza, tukicara kwigaburo ryera nk'iri, intimba zo mu mitima zigira gute zirarangira. Nico giusanga umupfakazi udafite n'uburyo yishoboye yazagera mu nzu y'Imana agatega amaboko akanezerwa, kuko umutima intimba ziba zagize gute, ziba zakize, aba yanezerewe. Intimba zavuye hehe? Mu mutima we, akumva agenda akomejwe n'iki? N'Imana. Icya gatatu, yakira imbabazi z'iki? Umutima urahamanya yuko yagize gute? Yababariwe. Kumbe twarababariwe. Umutima ugatanga ubuhamya uvuga ngo Jacques warababariwe. Kumbe nuko bimeze. Ugahamya mu mutima, ukavanga imbabazi z'Imana zagize gute? Zangezeho. Dufite abakristo benshi badashobora guhamya mu mutima wabo. Nimba Yesu yaza none bakagenda, ahita ashidikanya. Ariko iyo maze guhagarara neza, umutima urahamya, ukavanga ngo Yesu yaza none nanje ragira gute? Nagenda. Icya kane, yimenyaho ko ari umwana w'iki? W'Imana. Akagenda na assurance y'agakiza, ubwishingizi bw'iki? Bw'agakiza. Akagenda afite iyo assurance muri we. Icya gatanu, agendana
ibyishimo byuzuye muri we. Icya gatandatu, ahora asabana n'Imana uko bukeye n'uko bwije. Imana ihabwa icyubahiro, kuko iyo duhagaze neza tugenda twemye tugakomera muri Kristo. Reka dusoze. Twatangiye tuvuga izi nkingi uko ari enye. Ijambo ry'Imana ese ni rizima muri wowe? Ese riracyagira imbaraga? Ese amasengesho uracyayabamo? Uracyegera Imana neza? Ese imirimo yo gukiranuka uracyayigenderamo? Urukundo ruracyari muri wowe? Ibyishimo biracyari muri wowe? Ntabyo watakaje? Ese urugendo rwawe ruraboneye? Ariko hari umunsi impanda izavuga, ibi byose bikarangira, abizeye bagataha imbere y'Imana. Imana ibahe imigisha kandi bagiriye neza mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Reka dufunge amaso twese dusenge. Reka dusenge Imana. Reka dusenge twese duhumye rwose. Reka duhume amaso yacu dusenge. Abakozi b'Imana bahaguruke. Namwe mufunga amaso musenge. Umuntu wese ntajye ureba mugenzi we. Umuntu wese arebe ubugingo bwe. Ngaho injira mu mutima wawe uhumye rero. Ikibazo nuko mutahumye muhe mundeba. Mureke kundeba murebe umutima wawe. Umuntu wese arebe umutima we. Ubaze umutima wawe ngo ese uracyabanye n'Imana neza. Ubaze umutima wawe ngo ese hari ibyantandukanije n'Imana. Nurangiza kubaza uko umutima ugusubiza ari gukora. Nusanga hari intambwe zawe zateshutse, uzamura ukuboko abakozi b'Imana bagusengere. Nusanga hari intambwe zawe zateshutse, zamura ukuboko. Nimba utagihagaze neza mu murwike neza, uzamura ukuboko. Ntabwo ngo uhagurutsa ngo uze hano imbere. Baragusengera wiceye mu ntebe zawe, ariko uzamuye ukuboko. Mwese nimuhume amaso yanyu abahumye rwose pe. Uzamura ukuboko, ntushinzwe ibya mugenzi wawe. Gira dusenge Imana. Imana ibahe imigisha. Suzuma ubugingo bwawe kandi ubutunganye. Imana yonyine nizi wowe, nizi biri mu mutima wawe, kandi niyo nyiri imbabazi, nishobora kubabarira gukiranirwa k'umwana w'umuntu. Reka dusenge Imana. Umuyobozi wa gahunda nadusengere, adusabire Imana imbabazi. Kandi nawe rwose uzabura umutima wawe ubwira Imana ngo Mana, uyu munsi mbabarira, untunganye rwose mpinduka icyare mwigisha. Turagushimiye Mwami wacu Yesu. Tumaze kumva ijambo ryawe unyuje mu mukozi wawe. Dusanze ijambo ryawe ari itabaza rimurikira urugendo rwacu kugira ngo uzatugeze mu bwami bw'Imana. Dusanze ijambo ryari dusuzuma rikaduha kwimenya uko turi nuko duhagaze, kandi twagira ngo gusenga ndetse tukajya no kugaburo ryera, kandi tukagira gukiranuka. Ibyo byose biduhesha kugira ngo duhagarare dushikamye muri inzira y'agakiza. Ariko hari igihe twateshutse, hari igihe tutagenze neza, mu byo twagiye tuvuga, mu byo twagiye dukora, aho tutagiye dusoma ijambo ryawe, aho tutagiye dukora ibyo ridutegeka, n'ibindi byinshi ku mwana w'umuntu wese bimenye intege nke. Abarambuye ibiganza bahamije yuko batatunganye. Amaraso Yesu abeze kandi ababoneze, ababohore, abahumanure, abatunganye, ababe ibyaremwe bishya. Bongere bahagarare mu byizerwa, bongere bagende bakiranuka ku gato no ku kanini, mu miterere ya myifatire yawe, urugendo basigaje imbere yawe, Umwuka w'Imana yabafashemo. Imara kubeza no kubatunganya, amazina yabo ukomeze kuyandika mu gitabo cy'ubugingo. Bakomereze amaboko, kandi n'abandi basigaye batarambuye ibiganza byabo, ntabwo ari ukuvuga ngo barera de, oya ni wowe wera wenyine. N'utunganiye Imana muri byose, kandi weshije Imana icyo warugenderana no kuri iyi si. Byagaragaye watuberaga igitambo kizima cyakuye ibitambo byose bya kera. Amaraso yawe akaba yarabaye isabune abagenzi bashobora gufurisha imitima yabo, imitima yabo igatunganira Imana, Umwuka w'Imana akabona akorera muri bo. Warakoze Mwami Yesu. Turagushimiye cyane kubw'imbabazi zawe, kw'imbabazi zawe zuhari zo bituma tudashyiraho. Mbabara buri muntu wese wabumbuye akanwa avuga ngo Data mbabarira, murebana mu maso y'imbabazi,
umubabarire kandi icyubahiro cy'Imana data mu izina rya Yesu amen. Dukomere Imana yacu amashyi.